Nagenze neza ku ruhande rwa Rayon Sports tukabonye amahirwe menshi yo gutsinda twabyaza umusaruro ku ruhande rwanjye navuga ko twiteguye iminsi itatu tubasha kwibyaza umusaruro wabonye ko turi hejuru ya APR sinavuga ko twagize amahirwe make kugira ngo tudatsinda na kapiteni wa Rayon Sports kuva sezoni ishize turabizi neza ko udafite amasezerano uvuye muri ekipe y'igihugu ukoze umwitozo ngira ngo wakoze umunsi umwe wisuza mu kibuga navuga ko yabyaje no gutanga amanota uyu munsi nubwo mwaheje ariko wari MVP niwe mukinnyi mwiza cyane w'uyu mukino ubwo rukundo ekipi idafitiye amasezerano ukaza ukayitera match mu buryo buhutiyeho gutya hereza abareyo icyizere bigeze kuri kangahe ibiganiro byo kongera amasezerano ntabwo bashobora kwimajina kukubura mu by'ukuri maze gukora performance nk'iyi nivo y'abakinnyi bandi barimo urwego bariho uragaragara ko ari wowe nyenyeri n'ubundi gira ikintu babagirira cy'icyizere kuko barahangayitse barahangayitse bakeneye kubyumva igihe hari ikintu biganiro na Rayon Sports ngo umaze iminsi mubyumva turimo turavugana n'ibyo twaravuganye ariko hari ibintu bitarakemuka kugira ngo bashyingire amasezerano gusa ibyo byose byakemuka nakomeza muri Rayon Sports gusa mbona umwanya w'ekipe igihe cyose baririmba Mariko ejo perezida yaranyigire turavugana urabona cyo gukora mfite n'umuntu uvuga ngo ajye gufasha ikipe yanjye hamwe n'imana mfasha kuza bigenda neza gusa ku bwanjye amahirwe menshi nibigenda neza ku munsi w'ejo mu biganiro tuzagenda ku munsi w'ejo bizasiga Kevin gira icyo ni byinshi Kevin, gira icyo uvuga ku bakinnyi bashya siritu ku bakinnyi mwakinanye muri Mediane Richard binavugwa ko ari umukinnyi waba warabwiyeho n'ubuyobozi ukavuga uti ni umukinnyi ngiye mbona uzi umupira ugaruke cyane kuri safe mwabanye muri Rayon Sports n'abakinnyi ubonye gute wagira inama Rayon Sports yo gukomezanya nabo kuko wabonye muri iyi match icya mbere kuri safe ngiyamo ujyanye mu bayobozi na mupresidanta mbwira ko tumukeneye kuko umukinnyi twakinanye mva mu isonga tuna mu mavubi so umukinnyi nzi neza kuko yafasha Rayon Sports so kubw'amahirwe abayobozi turavugana bashaka kunyumva baramwemerera ibe na Richard namubonye mu myitozo yabanzirije yo kwa ariko mu maguru akeka ugiye mu nzu ugiye mbona ko ari imyitozo mu ngira abayobozi ko twumva no muri Mwazi twarahuye kenshi ngo umukinnyi n'umukinnyi mwiza ubishobotse bavuga na Mwazi mukavuza muri Rayon Sports kuko yadufasha ubwo Rayon Sports ngiye gukina umupira kandi iyo umukinnyi buriya nka Richard bavuga ko ari umukinnyi wadufasha mu kubaka Rayon Sports undi twifuza kugeraho byose yadufasha kuko ubwanya abanyamuganga ndabona afite potential yo kuba yakina muri Rayon Sports se Kevin ngira ngo sezon mbere y'uko isoza wigeze kutubwira kuri Stade Kigali mbere gutanga recommandation ku bayobozi ba Rayon Sports uvuga ko bakeneye kongeramo quality si bituma bakinnyi bagashaka abakinnyi beza bakagura abakinnyi bakina atabitezwe ariko uyu munsi twabonye n'umusore bita Kokowete Udo wakinnye Musanze ntabwo umuzi ni abantu bamuzi no kuri lisite ntiyari ariho ariko yagaragaye amasomo kuri imyitozo muri Rayon Sports yanakinnye nimero 23 wabonye kandi abandi bakinnyi mu by'ukuri nka Charles Barre navuga nanone nk'uko sezon yarangiye ameze toujours décevant performance iri hasi cyane ni ibintu bikumotiva kuba noneho wavuga ngo n'abakinnyi nanjye na byongera tugakora cyangwa ubona kakubona stile cyishya nka kikirimo ubona kuri Rayon Sports nanone bagifite urugendo rwo gukora sifu mushaka ko nitse nk'uko bivuze abatari muri recruitment baranashyize mu bakinnyi bose mwavuga n'urasinya bakiri mu biganiro bavuga ko ubwanjye abo nabonye beza ni bake ahubwo bariya bose mugiye muvuga bakina bagiye mu simba kimwe kuri 11 yaba umwataka bavuga ko ubwanjye urwego bariyo nyagara rwo gukina muri Rayon Sports gusa baracyashakisha boro boro kuko megatoni irarangira ariko bavuga ko mu gihe kiri imbere amafaranga ntaboneka bazagura bakinnyi beza Kevin agira icyo utubwira ku mutoza Julien Metti udufungukire utubwize ukuri hari amakuru avuga ko amuhire Kevin n'abandi bakinnyi bakuru mwaba mukemeye ibyo yashakaga gukora byo gukinisha hamwe mu bakinnyi yagiye akoresha muri iyi minsi ishize ayo makuru wayakuye ayo makuru tubwize kuri Kevin n'umutoza no mu minsi ishize wenda bakinnyi mu bakritikaga uburyo yapanze ikipe kuri match zikomeye icyo kintu cyaba cyabaye Kevin cyangwa se nuko umubona n'umutoza wo gukomezanya na Rayon Sports nicyo navuga Julien Metti agomba gutoza na match uno munsi ariko aza kugira ikibazo cyo kurwara mu nda sobwo nyawe bivuze ko kameze neza bakamfite umwanzuro ko agomba gufata repo medical se nyuma babwira ko ameze neza mu nzu bamaze gufatwa bavuga ko